haleluya, haleluya. Ejo baransabye ngo mvuge ku ijambo rivuga kugendana n'Imana. Rero umusomyi mwiza agiye kumfasha mu gutegeka kwa kabiri, igice cya 28, andi ndagenda mavuga mu mutwe. Amen. Duhere ku murongo wa mbere. Umusomyi mwiza ahagarare. Tegeka kwa kabiri bice 28 umurongo wa mbere haravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe no kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Amen. Amen. Haleluya. Twarangije gusoma. Haleluya. Mundebe noneho tuve mu gitabo. Amen. Ari igihe umuntu ajya mu gitabo umwigisha ari kwigisha, nk'ubu Umwuka w'Imana akaba ari kuyobora ko dusoma mu gutegeka kwa kabiri, ukahita wigira mu kuva cyangwa mu byahishuwe, kandi ukumva uri mu mavuta, ukumva uri gufashwa, kuko ni ukuvuga ngo ari Umwuka w'Imana bari n'umwuka wa Satani. Turimo turabyemeranya. Amen. Ari Umwuka w'Imana bari n'umwuka wa Satani. Rero rimwe na rimwe ukumva urasizwe, ukumva uri guhishurirwa, wagiye muri Matayo, wagiye muri Yohana, ukumva ni sawa, watandukiye, kuko Umwuka w'Imana uhari ari kugendana n'umwigisha. Tuze tugira discipline. Ako gaciye nkunda guhugura cyane. Amen. Nkunda guhugura cyane. Amen. Ikindi niba bavuze igicaniro, natinze gatoya, ndi ku miti iri kunyica, mabonye ko ndi gusinzira, rero nibwo ndi gutangira kuyinywa. Rero byari bingoye mu kuntu ubundi nago mva mu rugo, ubu ni kubera kubaha Imana. Ubundi ni bwa mbere nsohotse cyangwa ngiye mu materaniro. Amen. Haleluya. Rero ni ukuvuga ngo iyo Imana ituraritse ngo uyu munsi araba amateraniro y'iminsi 2, udafite impamvu yakugoye, impamvu yagufashe kugira ngo ukererwe kuza mu iteraniro, ukabyukira muzawe uti ndaba mbasangamo. Abarokore niko babaye, turavamo saa 9 turavamo saa 10. Ukikerakerezamo ugakererwa, ukaza ukerewe, ari igihe ukorera nyuma y'amanota cyangwa nyuma y'icyerekezo, wewe ukaza ukagira ngo waje guterana, ijuru ritazi ko wateranye. Turimo turajyana. Haleluya. Niba gahunda ihari yo kuvuga ngo nugutangira saa 4 ni saa 4, niba ari saa 3 ni saa 3. Iyo uje mu masaa 6 saa 8 ari igihe ugera mu iteraniro ugatakara, ukumva ntabwo uri gufata, ukumva watakaye, umuyobozi wa gahunda akavuga bimwe nubyumve, bitewe n'iki? No gukererwa. Turimo turajyana. Haleluya. Kwandikisha neza, uzi kuba waje mu materaniro ijuru rimenye ko wateranye, ukaza mu materaniro tukakubona ngo wateranye, ariko ijuru ritagize gute? Ritakubonye. Rero ni ukuvuga ngo niba ari saa 4 muze muhangana saa 4 tuhagere, niba ari saa 3 ni saa 3, niba ari iminsi 2 tuhabe. Imirimo y'isi ntabwo irangira. Amen. Nkuko twabirebye mu gutegeka kwa kabiri, ijambo ry'Imana kuntu ritubwiye, Imana iri kuvugana natwe muri aka kanya ngo uyu munsi numvira Uwiteka Imana yawe. Shaka ko mu maso yanyu uyu munsi numvira Uwiteka Imana yawe. Ari banga ryo kurebana n'umwigisha uri kwigisha. Haleluya. Uyu munsi numvira Uwiteka Imana yawe, ukitondera amategeko Uwiteka gutegeka uyu munsi, iyi migisha yose iragira gute? Irakuzaho. Haleluya. Turimo turajyana. Haleluya. Iyi migisha yose irakuzaho. Ari intambara nyinshi turi kurwana uyu munsi wa none, ari twe twabaye nyirabayazana. Uze wisuzuma neza, urebe uvuga utese iyi ntambara mfite nyifite mu ruhare. Twibwize ukuri. Mfite umukobwa wanjye witwa Pasi, nuza aza bivuga neza cyane, nguze wigisha inama. Umuntu nakubwira ijambo, ufata umwanya we ubwawe wigisha inama n'Umwuka Wera, uvuga utese muri iyi minsi ko mfite izi ntambara nzifiteho uruhare. Papa Esther mu buryo yigishije yakomeje gutubwira, mu ndebe ndakoresha umwanya wanjye neza. Papa Esther mu ijambo yakomeje gutubwira, yatubwiye ati ntago nkiri mu bwoko bw'iwacu, bwa bwoko bwaraguzaga, bwa bwoko bwaterekeraga, ntago nkiriyo, ntacyo nkipfana nabo. Ni ukuvuga ngo iri jambo ntago wapfa kurivuga gusa utari wavayo. Yo haleluya.
haleluya. Utari wavayo manzi uveyo. Kugira gute bakibeshera abantu bagahimbaza nawe agahimbaza kandi ari kwibeshya Imana yavuga umugisha ngo amen. Magaze nkuko ijambo ry'Imana rivuga, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo uyu munsi numvira Uwiteka Imana yawe. Cyane turi kumwe n'abamama kandi intego y'iki gicaniro uyu munsi ni kiruhuko, turi mu gihe cy'ikiruhuko kugira ngo abana bacu nabo babone impanuro. Amen. Turabakeye ninjoro twasenze tugezaho babwira uburyo bwo gufatira iburyo. Kera abagiye baravugaga abana bajya ku rugamba ngo ababyeyi basigaye inyuma bafatira abana iburyo. Ni ukuvuga ngo umubyeyi ni umuhesha w'umugisha. Turimo turajyana, umubyeyi ni umuhesha w'umugisha. None se niba uri umuhesha w'umugisha ugashaka kuvangana n'ibinyoma ukaba utari wavayo, none se umurage uzasigana ububi? Turimo turajyana. Haleluya. Umurage uzasiga se n'ububi? Abana ba uyu munsi iyo mwicaye muri kuganira nuwe murage muganira. Nikiye ku buryo uyu munsi wa none ushobora gupfa byibuze mukavuga uti mama Yvonne tukumwibukira kuri iki. Ushobora gupfa byibuze tukavuga ngo turi kukwibukira kuri iki. Nikihe se? Papa Esther ati navuye, ati nanjye navuye. Wavuye yo gute? Iby'Imana ntabwo bihagaze. Ijambo ry'Imana natubwira ngo uyu munsi numvira Uwiteka Imana yawe, ukayumvira ukitondera amategeko y'ugutegeka, imigisha yose uzagira gute? Kuko turabanyamugisha. Iyo ngeza numva ndi fier cyane. Haleluya. Papa Esther uvuga ibintu nkumva turi kuzuza. Amen. Yabivuze neza ati ntabwo ukiri iyo ngiyo mu bacyaro, ntabwo ukiri iyo ngiyo mu baziga bafite ibyabo. Umupasiteri uko nzamwita niwe watwigisha ibintu by'umuvumo cyane, Zakarandi uranamuzi. Amen. Igihe cyose ari kwigisha arakubwira ngo nta bwoko bwiza buriho usibye ubwa Yesu gusa. Ariko murayumva neza, usibye ubwoko bwa Yesu nta bwoko bwiza buriho. Ubwoko bwiza ni bw'abatuwe, ni bwavuyeyo, ni bwakiye Yesu akabubera umwami n'umukiza. Ariko turimo turajyana. Haleluya. Turimo turajyana, turimo turuzuzanya. Haleluya. Niba ukiriyo uracyariyo, we kwishushanya uracyariyo, nta bwoko bwiza buriho. Abakobwa bagenzi bagira arigeze kugira gutya akanyuramo nk'akantu ngo ariko ntabwo muzabega ko numwabaye niturashize. Ati ndumwegakazi, ati ntabwo batuzi. Nzamwita iyo ari kukubwira ku moko ahera ku Banyiginya akajya kubega, akajya mu Bagesera, akajya aho hose akakubwira ubwumi bwawe ku buryo mutandukana, ukavayo ubwanze, ukumva ufite n'ikimwaro cyo kuvuga ubwoko bwawe kubera ibi bibiri. Umwigisha watwigishije ku cyumweru yatwigishije amagambo meza cyane. Ati twewe iminsi turimo twewe niyo gufata ibyiza byaho tukomoka, ibyiza byaho tukabifata tukabigundira, ariko ibibi byaho tukabijugunya ku musaraba. Ariko turimo turagenda tukabijugunya ati ushobora kuba ufite uburanga iwanyu, mufite uburanga muri beza rwose, muri beza, ariko hamwe n'ubwo bwiza muri abanyamushinga. Ariko turimo turumvikana. Ati wajya gukubita umwana ugafata umwana ukamukubita ku gikuta, umwana wawe wibyarira, kandi mu buranga ufite uburanga watambuka abantu bose bakavuga bati mbega umugore mwiza, mbega umugabo mwiza, ariko inkomoko y'iyo ngiyo kuko utigeze uhura n'umusaraba buracyakubata, buracyagira gute? Nimuze tugende. Amen. Haleluya. Kuri iri jambo uyu munsi numvire Uwiteka Imana yawe. Intambara ufite uyu munsi wa none iyo usuzumye ubona nta ruhare ufite. Uwo umwigisha watwishe ku cyumweru naramukunze cyane, burya ngiye nkunda ijambo. Aririye inda yawe yari yakubwira merci, n'ubu uracyakeneye kurya tu. Ari umunsi inda yari yakubwira ngo merci, ati warangaburiye noneho cyakoze ubu iyanjye yarampagaritse. Iyanjye ubu yarampagaritse. Ariko iyi nyagwa iyi itavuga merci, itibuka amafi nashizemo ya Lubumbashi, itibuka makayabu, itibuka kabambali, itibuka.
ariko gusengera abana bikakunanira. Ubu uri hano uri gutekera turataha ryari koko? Turataha ryari? Nararijemo agasosi ubu ningerayo ndahita nsonga ubugari. Abantu ubu ngubu batetse agatoki. Usibye ko inyuma hariya n'umushe biri guhumura. Tuve kubyinda, tuve kubyiki. Ubu mubiri uri kuminduka, nkavuga niyo nza kubimenya nkayimakara. Iyo nza kubimenya nkayima, nashizemo amanido, nashizemo imigati y'amoko yose, nashizemo, ariko ubu mubiri urukungaragura, ukangaragura, ariko nanye nkayibwira ngo suzantegeka, suzagira gute? Haleluya, haleluya, haleluya. Ba mama duhaguruke tuba abanyamurage. Igihe uzaba utakiri umwana wazavuga ati nani mfite mamusenga. Igihe uzaba utakiriho karitsiye yawe ivuga ati twigeze kugira umubyeyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Byo kugenda dutereka amaso ngo muracyari batoya, muracyari abajeni, mubiveho. Karande y'abanyarwanda nagwitwemerera. Abanyarwanda bose baraterekeye, bose barabanzwe, bose bararaguje, ni nawo umwuka uri kuzerera mu bantu. Ubu iyo tuza kuvuga ngo dufite umuntu waturutse muri Kenya cyangwa muri Nigeria, aravuga n'amazina, aravuga iki? Nimuze gusa, umuriro urahari. Arakubwira akakubwira mama wawe wapfuye n'igihe yapfiriye, arakubwira akakubwira inkovu yo ku mubiri. Ubu nari yahanze hose ari kuba huzuye abantu bari kugenda bararikana kubera iki? Wa mwuka w'ubupfumu w'abasogokuru, abadayimoni bigize marayika w'umucyo. Muntu aricara no mu iteraniro akavuga ati iri teraniro ritagira abahanuzi ni iteraniro nyabaki. Ariko wasenze nawe Imana ko yagusanga. Wasenze ubuko ari bwo buhanuzi nyabo. Wasenze koko. Nongere nsubire kuri iri jambo. Niba ufite intambara isuzume neza. Mama Judy tuzatubwizanya ukuri. Niba ari umuntu tubwizanya ukuri tubwizanya ukuri. Wisuzume. None si wanyu niba baragize karande y'ubukene, nawe ikangika kukururukaho, kuki utibwiza ukuri? Urarya ukarya cya 10. Urarya nituro ntaryo. Iyo bageze igihe cyo gutura utangira kwirebesha kuri telefone ngo bagira ngo uri gutura. Ugatangira kwirebesha mu isakoshi. Nuwo uri kwishuka, ntabwo uri gushuka Imana. Tuba abanyakuri, twikoresha inama, twibwiza ukuri. Ariko urimo uranyumva neza? Haleluya. Wibwiza ukuri. Umenye inkomoko y'iwanyu. Ugwane n'iby'iwanyu. Niba ufite ababyeyi senga, niba utabafite senga. Turi mu gihe cyo gusenga papa, turi mu gihe cyo gusenga mama, turi mu gihe cyo gusenga, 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 tugasengera mu mwuka no mu kuri. Turi mu gihe cyo gusenga. Ibindi byose ni ikinyoma. Ibitarimo gusenga 0/10. Muhaguruke dusenga Imana. Nzambwira abantu ngo uyu mubiri twambaye ntabwo uba ushaka kubabara. Uyu mubiri ntabwo ushaka. Ejo bundi ndi kwa muganga, piano babaretse gatoya, ndi kwa muganga bambwiye gukora siporo. Mu buzima nkaba nanga siporo kubi. Ikintu kitwa siporo ndacyanga. Ati siporo, ati ry'imbuto, imbuto nago nazikundaga. Ariko ndi kuri siporo, ndi kubihaza. Ariko wumve amabara atandukanye. Umuntu waryaga kawunga n'inyama ngo arye ibihaza noneho na dodo. Muri kumva ibyo bintu bijyana? Ejo bundi umuntu umwe ndamubwira kuntu narwaye, ati ngiye kukubwira akantu uzaza ukoresha. Ati ugende ufate ari amata ya Rofate, ati uyafate usekure katungurusumu ushiremo. Mumve ibyo bintu rwose. Ndagenda ndasekura, ati biringaniza tension, ibintu byose bikagenda neza, ni sawa. Ndasekura ndateka, kabaye kazi yazendanywa. Umva naringuye mu nzu, narirutse menya ari n'amashereka ya mama yarakiri mu mubiri yashizemo. Uwo niwo mubiri. Nakiza cy'umubiri. Umubiri ushaka kuryama, umubiri ushaka kurya. N'abakora burya bazinduka bakagenda nukuwuhata.
kamere y'umubiri ishaka ko wiryamira ukisegura ugahindukiriza ntugende n'amaguru ukarya byo kamere ishaka. Ariko ubu turi mu gihe cy'ikinyurano, umubiri wa uwime uwangire. Mureke dusenga Imana. Umiriza ku maso yawe, umanze utekereze. Uwa piano abaretse, tekereza neza. Nawe uri kuri piano ukuriye gusenga rega. Hari igihe Satani azabiba umwanya wo gusenga ukajya mu gucuranga, kandi nawe ukuriye gukuraho ibyawe. Nibaza bagera igihe cyo gusenga uzureka piano, wumva ijambo ryanyuzeho, nawe ukureye ibyawe. Rimwe na rimwe wasanga utaha uri vide. Umiriza ku maso yawe utekereze. Ese uza wicara ukigisha inama? Ese intambara ufite uzuyitekerezaho? Intambara ugira na ruhari uyifiteho? Niba utayifite uruhari, humura. Imana iri nyuma y'iyo ntambara. Nyuma y'iyo ntambara ari ibisubizo. Ariko niba uri nyirakazi-hamagarira, niba warabigizemo uruhare, wihane. Ijambo ry'Imana ryatubwira ngo uyu munsi numvira Uwiteka Imana yawe. Uri umunyamugisha. Uri umunyamugisha. Mu nzu y'iwanyu uri umunyamugisha. Mu nzu y'iwanyu uri umunyamugisha. Muri karitsiye utuyemo uri umunyamugisha. Ku gihugu uri umunyamugisha. Uri umunyamugisha. Ku itorero usengera, mu itorero urimo nirinyamugisha kuba ari gufite. Manika amaboko yawe dusengane. Ugiye kumanza gusubiramo. Subiramo uti wera wa Isirayeli, muri aka kanya ndaguhendahenze. Aho nagiye mbura ubwenge, mbabarira. Uyu munsi ndagukeneye. Nkeneye ukuboko kwawe ku buzima bwanjye. Mwuka Wera, ngwino ubane nanjye. Ubu umujyanama, nzaze nibwiza ukuri. Aho nakoze amakosa nibwiza ukuri. Nihane, nitandukanye nayo makosa. Mwuka Wera, umbe hafi. Igihe turimo ndagukeneye. Nkufite naba ndi umunyabwenge, naba umunyembaraga, naba igisubizo. Ari ku muryango wanjye, ari mu kazi nkora, ari muri karitsiye ntureyemo, ari ku gihugu cyanjye, ari ku itorero ryanjye, naba umunyamugisha. Wera wa Isirayeli, muri aka kanya nyemerera. Mpagaze muri iri jambo, ndagukeneye. Shaka kukumvira, nkagendana nawe. Ndagukeneye. Uyu munsi uvuganye nanjye. Ndagukeneye. Kuko ndi umunyamugisha. Ndahiriwe ubwanjye. Abazankomokaho bose, urubyaro rwanjye rwose rurahiriwe ku bwanjye. Wera wa Isirayeli, urakoze kubw'ubu butumire wadutumiye. Twahuriye imbere yawe, ntago turi butahe nk'uko twaje. Ndizeye neza ubu butumire wanumiye ari byo uje guhindura, mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'ibifatika. Ari byo uhinduye. Nakumviye, naje mu bikari byawe. Nyemerera ku masezerano wasezeraniye, wizeze umutima wanjye. Kuko uyu munsi ni umunsi wo kwinjira mu masezerano. Njyewe n'inzu yanjye twinjiye mu masezerano. Urakoze kuko ubikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.